muri komite iyoboye umupira w'amaguru mu Rwanda yaba ari federasiyo yaba ari nari n'amakomisiyo yose impamvu ni iyi ntekereza yuko iri equilibre iri balanced hari ikintu kimwe twirengagizaga abanyamakuru mukavuga ngo ariko ngo abanyamupira uyu munsi ngo kugutumye abanyamupira ni bande n'uwabukinnye n'uwabushoyemo amafaranga n'uwuzi wasubiza icyakabiri ndashaka mu mwiki ikintu kimwe administration is administration waba uyobora ikipe waba uyobora umupira burya principe zo kuyobora ni zimwe aha rero nkaba ntekereza mpereye kuri perezidansi ari perezida wa federasiyo ni umugabo ushobora kuba muri pressure kuko nawe ushobora kuyobora inzego z'ibanze iriya myaka niba hari inzego zikorera kuri pressure muri abagabo nge nabaye umuyobozi w'umudugudu ndabizi inzego buri inzego z'ibanze zikora kuri pressure w'umupira w'amaguru rero umuntu wayoboye inzego z'ibanze aba yizi arakora turumvikana abamwungirije nabo ubona ko ari abagabo koko mubona bari smart kandi bari willing gukora icyo dusaba kuba hari icyizere na time kandi nemera ko umucamanza mwiza ari igihe uyu munsi wa none hari ibyo bakora bigaragara ukabona ko ari mobilization nibura ushobora kureditire ku bintu bimwe na bimwe kandi nawe urimo kugenda mubona n'amaso byongere no guseda bakavuga bati reka tugerage responsibility zimwe tuzihe abagira umupira burya abagira umupira bajye muri ligue ariko ibya administration biriya ni nka regulation baregulating ibyo hari reka by the way n'ibibazo byinshi burya mwibazaga kuri bariya bagabo ni uko bafata ku mwanya bagashaka kuza gukemura ibibazo byakaba bikemurwa na bagira uyu munsi ikibazo cya gasogi na Rayon Sport ugasanga federasiyo yahagaze kompetisiyo ntibaye bose baricara barimo biga ikibazo cya gasogi kandi ikibazo cya gasogi na Rayon gishobora kwicarwaho na gasogi na Rayon na Kiyovu n'ibindi bakagikemura sibyo ariko uyu munsi wa none keretse ligi tu desogi ntikore neza ariko itatu desogi muzabona performance iri hejuru y'abantu bayoboye federasiyo icyo ni cyo cyavugaga ashaka mbwira abantu sinzi ko Rayon Sport wenda ari igomba kunyigisha uburyo mvuga umupira kuko ariko se ko batavuga mbatabariza inzara yenda kubica mvuga ngo tuyireke igende yibere hano ku muhima ku byo batajya babivuga no wenda we njye ndashaka abariyo babibone cyewe nafashe umwanya wawe nibere iwanjye mugende mubabaze mubaze Jean Claude ubu ngubu arabizi mubaze Shafi mwene hajya arabizi mubaze Masumbuku arabizi mubaze abandi barabizi mubaze bari abasaza ba harya yitwa nde murumuna wa munyabagisha ba Vitali barabizi ese nyihururiza bari abo bavuga ayo magambo bamenye ko bafite n'izindi by'amafaranga bayida ariko naranibasore jero bari kamagambo hari icyo mushaka ko nongera mu robbing y'amacu ariko siyasi ibi ngibi kiretse umuntu wenda ariko ufite ikibazo kimwe kuko iyo siporo igihe cyose yigira underdog iyo iza kunyakira mbere yo ayo magambo aba yaravuze tuvugishe ukuri wayi niba bibaye imvasi wayi ikibazo kiri no reka tuvugishe ukuri ikibazo ahubwo biragaragara ko iyo siporo itinya agasoki no ni nayo mpamvu ubwo n'ubwoba mezami ariko ni ibintu biri sepe ese iyo nyakira mbere iyo nyakira mbere hari ikibazo cyari kuba kuki ikibazo se kibaye ntituzahura se ntinya nitegure imaki ze duhure kuwa gatanu ibindi bireke kuko amafaranga nta kintu batavuga batavuze amafaranga ni banyandikire nyabaye ariko bari kumupira ukinwe abantu babona ibyishimo ariko batekereza yuko uyu mupira uzaba kuwa gatanu nuwo bari gusa uyu mupira ni uw'abanyarwanda bose ndanabatumye mwibuke ko ari igikorwa gikomeye cyo gutangiza ligue kuki mutaza ngo muri uyu mupira ni uw'abayovu ni nawo wonyine uri mu rwanda ni uw'abayovu ni uwa pe ni uw'agadiga kuko nayo irahari no ni umupira bakunda umupira w'aba siporutifu ni uwa herimereke kuko nayo irahari murumva mbese mwibuke muze guha herimereke invitation n'agadiga niba bahari
Inshuro
wishimye mu buryo ikote ryanjye wararyambaye ariko zisubiza ibyanjye ibyishimo byanjye kuri uyu munsi nzabyisubiza ntabwo ushobora kongera kunyishimaho bwa kabiri kuriya ntibishoboka nta nubwo byanakunda rwose icyo nsaba buri muntu wese agomba kurangwa na fair play ihereye kuri match officials ikigamijwe hariya ni ugutanga umukino mwiza uryoheye abantu bose sibyo umuntu wese akavamo avuga ati ikipe kubisindi cyangwa ikipe bayinyutse ikipe yavugaga ku magambo gusa ibyo bisaba ariko ntawe bagira ngo ariko uraba nasha ngo uyu muntu ngo ikipe ayivuniye mwiza ibyo biveho tuzabona arbitrage nziza ibisigaye Jean Fidèle nutsinda nzagufelicita ni ngutsinda na uzafelicita thank you.